Irianzoga iberanye nanjye Beni ni biggest brand mu gihugu hasi kandi umaze kuba ukombe none se kuvuze ngo yishyize hasi kandi Beni wayamamaje we yishyize hasi ibyo ngibyo bya Diamond ni byamuyoboke nabari none wibuke ni manager no bare na bahanzi bafite bari ariko nabo nako bacanu wakerega nako mbicakure se bacanu wakuwe na gayere gute se batawucana barawucana ukazima se aba babeshye rwose nge nibyo mperuka hehe mukumbuga nkora nyambaga nawe wisobanura uvuga ikintu gayere uruganda rumereye nabe n'ubantu muri aho wowe na muri ndabe ni mucano waka twebwe se wari watwumva ari nge na muri ndabe wari watwumva ntago babihakana ariko mbibona kuri social media oya twebwe bwacu twivugiye nge se akore nabivuga nge nakumvisha uri kubivuga ibintu bya gayere uvuga ngo icya ha ariko naje ako ngakose Kuri space naramwumvise. Oya. Avuga ibintu byabereye muri uno mu. Oya. Ugiye ubona Messi arimo aramamaza chips. Mafiriti? Ah, mafiriti uzi byakoreye abana b'abakobwa ranza. Ariko nibyo ngo The Choice Live. Stop. Komerezaho. Yego. Abantu tugiye kwakira. Bambaye neza nicyo cyambere. Ariko umwe muri bo nonoho. Arabirwaye iyo ndwara kabisa. Yo kwambara neza ko. Konze ko ari bose ra. Ubwo uvuze uwehewo ubwo wenda hari wirembeje n'ukintu yanduye vuba iyo ndwara ubwo wirembeje akaba uyirembeje mu akabuhe muri aba wibona irembeje wowe mu maso yawe rega kwambara biterwa n'ureba ubwo ushobora kubona uyirembeje atari wenge nabonye sibyo ra wowe wabonye uwehe mu byeyi nabonye wanje ubwirira ahubwo Yitwa manager Alexis Muyoboke ndetse ari kumwe na Cyusa tubibutse yuko Cyusa ari gutegura igitaramo ni concert zaba ku itariki 18 z'ukwezi kwa gatandatu rero turabafite hano kugira ngo tuganire byinshi kuri iyo concert ariko tunaganire nibindi bigiye bitandukanye bishobora guteza imbere umuziki nyarwanda tubaha ikaze muri za Isibo TV Aha Cyusa rasa neza muraho neza yari kugiye naherukaga hano vu Kose muyoboke bugira ngo nte Alexano ni mu vubara eh Alexano nge no kuba kabisa nawe ngira ngo ahubwo yaje nyuma yawe eh oya cyazana na ba Franco si nyuma ya Cyusa se oya Cyusa ni wo heruka vuba ah buya cyaje asori ndimbo wari utaraza yari yaraje ho yaraje ahubwo wari waraje nako mwebwe mwembi muri babiri rero turase ku ngingo gute gutyo kabisa urumva ni manager w'abahanzi ariko ni n'umuntu ufasha abantu gutegura ibitaramo nabonye cyane ari mu gitaramo ariko bikubaza ko atazi kituzanye no mwebwe muri babiri gerega ntago nibariza mbariza abaturage yego ubu ngubu ibibazo byose ngewe ndaza ko bazafi ya byose mbifitiye n'ibisubizo ni nako abanyamakuru badutegeka buri inkuru ujya kuyitara kenshi ibyo bari gusubiza babimenye ngenda bariza abaturage rero umuntu udukurikira kwibaza ati muyoboke Alex na Cyusa Ibrahim bate kandi ti yabaretse Marina akaba ari kumunatekereza Ha buse uri kubaza nge uri kubaza muyoboke Umva wifita tudusubize Busha mwese ko mikoro muzifite Okay ugihaye ndicyo kibazo wowe Eh ugihaye nduragisubiza cyangwa Alex agisubiza Shatse subiza kubera yuko yabaye ntari gatunga urutoki Eh ubu ni Cyusa uretse ko na Marina na warahari Yego turi kuri Cyusa no kuri mihigo live concert kwitari cy'umunani sikoze gutaha ibyo kitugenda okay ibyo n'ibya Marina nabyo ntago nari mbizi neza baba barabyana usinze harya ko yasinye muri Decent Entertainment ni baba barabyana usinze nawe kandi nawe uzi uvuga ngo arana warahari none sa rugo atashye na eh na warahari na Cyusa uri kumva ahubwo wenda bazuti mvuze Marina mu buhe buryo mu managing akora iki mu buryo bwo kumufasha none akaba ari no gufasha Cyusa sibyo ariko ijambo ryo gufasha nta nubwo ari no gusoundinga neza mu matwi yanjye abantu bari muri business ibintu byo gufasha rero urimo kujya uvuga muri business Cyusa Alexi n'umuvandimwe Alexi ni inshuti yanjye ni tuziranye kuva kera rero tutabeshyanye yaraje arambwiye atariko cyuwaretse nka gutegurira igitaramo turari hano rwose ntago ari igihe wagiye kumubwira
arambye ko mbono bishoboye ko mbona hari ahantu ugeze ukoze igitaramo cyawe bitwaye iki ntangiye kuko numva ariko uko ari byo rero muri ubwo buryo twashyize hamwe kuba twakorana na nyuma y'igitaramo nta kibazo twakorana ariko ubu intego ni igitaramo ibindi byazakorwa nyuma y'igitaramo ibyo byose hari n'abandi bashobora kuza bakakubwira bati ko n'ubundi rumuhanzi ushoboye nawe wari ubizi bakagusaba ko bagutegurira igitaramo kubera icyo Alex wamwemereye ukavuga uti reka mureke koko dutegure ikintu gitaramo ariko ubwo ngewe niyo mpamvu dukorana mba ngufasha niyo mpamvu dukorana ubwo nanjye ndahitana nabaza urabizi neza ko ari wowe wabimusabye cyangwa n'icyutsa wabimusabye cyose ariko yabivuze nabivuze ko ari wowe wabigusabye yabivuze ariko yavuze ati aranahari ego hariya warumbajije nari nkubajije kubera iki wamwemereye hashobora kuza abandi kubera ko mu byukuri umuyoboke arashoboye yego hari nabandi babisabye ariko nkabona ubushobozi bwe nkabona butari butazangezaho nge nshaka kugera ariko mu byoboke bitewe na urwego ariho ni na paramaires afite ibitaramo yateguye ndavuga nti cyane none uko ari n'inshuti yanjye amataba byaye amavuta okay harya mu byoboke nti yarimo na mu gitaramo cya Brad yarahari cyane ramwe wanyeze kitaragenze neza cyane byoboke ni ibintu bye kabisa nubwo the choice itarishyura amafaranga yose yibahamagara yibaza taza kuyihamagara amafaranga yahanze yabana bitanze mu gitaramo umwenda yari wishyure izawishyura barashi yihamagare yego tubwire rata tubwire gukorana na Cyusa murimo gukorana nk'uko abisobanura umugani mu buryo bw'ubuvandimwe nk'inshuti cyangwa muri business kandi mpere ku ijambo yari ababwiye kuri uko twamenyeye nawe kugira ngo mbere yuko ndahari twinjira no mu muziki twari dusanzwe tuziranye yego narangije muri kaminuza nabatangiyeyo ajya mu itorero wenda ry'inyamibwa byari butare noneho ryakoreraga naramubonaga ariko ari no mu bad boy kera nabyinaga ariko nyine nari nabona fana good guys so urumva rero gutyo kuri nageze mu nganzo ngari naramurebaga ava mu kazi ka gukora muri banki ajya kurimba ku giti cye so icyo gihe cyose turiye twabaga turi hamwe na Cyusa so ejo bundi rero ku gitaramo East African Party yakoze kuri arena mbona publika yari afite ukuntu ingana naho igitekerezo cyavuye ndamubwira ariko mwana wa mama ko mbona abantu publika uyifite ko nsanzwe nanabizi kuko kenshi tuba ni gake nshobora kumara icyumweru nabonanye na Cyusa tuganira inshuti bwacu so turicara hari na mugenzi wanjye witwa Fiacre turimo gutegurana ibitaramo twari turangije igitaramo cya Korali Doc Kigali kandi twagiteguye n'ubundi mbona ko bishoboka so ndabimubwira rero so nsubiza ku kibazo cyacyo cyo kuvuga ngo ni business uyu muziki tubamo kubera ko tuwukunda ndetse unatubyara n'inyungu that's a business ntabwo wategura igitaramo cya mbere Cyusa kiraza kumushyira ku rundi rwego kuko na album yagiye no gushyira hanze si igitaramo gusa kuko harimo n'indirimbo ze nyinshi abantu bagiye babona haza no kwitirirwa iriya ndirimbo yitwa Migabo Migabo n'indirimbo yakoze baranza kwisobanuraho iza gukundwa n'abantu kuko yavugaga hari umuntu yavugaga udasanzwe ngira ngo Migabo yavugaga ni His Excellency nubwo abahanzi buryo baririmba bazimiza ariko we abakuru barabibonye ari naho nicyo gitekerezo cyaje kuba ndamubwira album tuyite gutya nsanga nawe arabyemera so ibyo rero kugira ngo tubikore kuko tuba twasabye inkunga tuba twakoze iki ku rundi ruhande na business bayagiyemo kuko ntabwo wakora ibintu kugira ngo n'abantu bari buze kumufasha yaba ari afite abantu itorero izamufasha n'abantu bagera kuri 50 kuri stage muzamubona n'abarimo gutegura bose bagomba kwishyurwa yego so abakoze akazi rero mu gitabona business natwe tukagira icyo dusagura cyane iyo album indirimbo ziriho hari zamaze kujya hanze cyangwa zose zaba indirimbo nshyashya hari zamaze kujya hanze
nagombaga no kuba narazishyize hanze ariko kubera imyiteguro y'igitaramo guhita uhereza abantu indirimbo nyinshi umuyoboke yarambwiye ati buretse mwana wa mama tuba kujya kubwira abantu yuko ufite igitaramo unabaha n'indirimbo shyashya izindi zo ati reka tubanze dufate kimwe dufokasinge kimwe ibindi tuzaba tubikora na nyuma y'igitaramo harimo nzaririmbamo nk'indirimbo umunani ziri kuri iyo albumu noneho mfatanye mpita nshyiraho na za zindi rero za kera z'umuzi muzi zose iz'abantu bankundamo zose nazo nzazishyiramo ariko izo kuri iyo album ni indirimbo munani ubwo izimaze kujya hanze ziri kuri album n'izi nabikubwiye nizo umunani mu ndirimbo cumi muri mu ndirimbo cumi n'enye zigize album izi numaze igihe warasohoye ziri kuri album ziri kuri album Okay. Igitaramo ni ku itariki 8 n'ubundi muri Camp Kigali. Kandi n'amatike yatangiye kujya n'ubundi yagiye hanze. Bivuze ko bamwe yaratangiye kugurwa. Abantu bari kubyakira gute, urabona bari kwitabira gute? Abantu bari kubyakira neza, bari no kugura amatike mu buryo nange ntatekerezaga. Ubundi abanyarwanda tumenyereweho yuko tugura ku munota wa nyuma. Gusanga ni kuwa gatanu kuwa gatandatu nibwo abantu bari kugura amatike ariko kuba nk'ubu hari amatebo ageze nko kuri 18 amaze kugurwa ni ukuvuga ko igitaramo abantu batangiye kucyumva amatike barimo barayagura ko ari benshi kandi igihe kitaragera niyo mpamvu ndi kubwira abantu mugure hakiri kare mutazaza mumbwira ku munota wa nyuma ati washatse uburyo tugenza ukadupfurika ahantu kandi amatike yarangiye ubwo abantu bose amatike bari kuyabona gute n'ubundi nimba tubashishikarije no kuyagura ni ukujya ni website ukagera www.ibitaramo.com ubundi ugahita ukurikiza amabwiriza biroroshye cyane ukiza wishyura kuri momo ukishyura ku ikarita ya banki yose waba ufite ikoranabuhanga ryarabyoroheje ubwo ngo regira kugura mbere n'ibihumbi 8 yego kugura mbere n'ibihumbi 8 VIP 15 15 tebo 220 y'abantu 8 yego noneho wajya kuri tebo umuntu umwe ibihumbi 30 yego aho ni igihe waguze mbere uyu munsi bonyine bari kugurwa abari kugurwa yego refresh imyiteguro muyigeze manager yarangu ikintu cya mbere nuko kuko cyose arabivuze ari muri rehaso ari muri rehaso ndetse n'abandi bahanzi bazamufasha yarangu nakomeje kuri album uko yiswe migabo n'indirimbo yakoze ayikorera umukuru w'igihugu ariko biza kugaragara yuko abantu baza kwikunda cyane ni ibintu byamuvuye indi manasohoye hashize igihe yasohoye 2019 so twagiye tureba rero ba bantu bafite na za ndirimbo za gakondo koko kandi zifite icyo zavuze kuri ku Rwanda twari twa harimo Maria Yohana mwamubonye harimo Inganzo Ngari harimo na Ruth Joel ntabwo twanze kugira ngo bataza kugira ngo ni abantu bakuze ariko n'abajene bamukunda so twari twanavuganye na Muzehe Muyango ariko murabizi ko arwaye yabasha kubona ko Imana nidufasha agakira azaza ntabwo nizera ko indwara izakomeza kumuherana so rero imyiteguro igeze kure barimo barakora rehaso natwe nticyatuzanye aha ngaha kugira ngo tubibwire abantu ko gahunda z'imyiteguro zirimbanije harya abahanzi ubwo wibukije abantu batabizi abazaza gufasha cyusa kuko nagiye mbona bagenda biyongera gake gake ubwo bamaze kuba abandi n'abandi ubu none ngaho hariho nyogokuru Maria Yohana hakaba Ruth Joel Inganzo Ngari n'undi mu producer kazi mu producer bizi ni umudamu wize ku Nyundo witwa Chris Net sinzi niba mumuzi ni umuhanga cyane yakoreye indirimbo nabonye akavideo ko kare ari gutumira abantu cyusa wumvisha izina rye rya kabiri nzo bidahanda
Ariko na repo tubona ko ari byo urabona. Hose. Urabona ko ari cyusa sase cyo ndaye. Oya ndumva kuri Smith. Cyusa ntacyo byabarera kubera. Uri amukobwa n'umuhanga cyane tujye tunabivuga. Umudamu abana babiri. Ari amukobwa n'umuhanga Chris Smith. Umuvuzi wo n'umuhanga. Ya umuhanga urumva yize ku cyusa se we. Eh yarashatse afite umugabo. Uriya Chris ubona abana babiri. Yaba muci nyuma ahubwo nangiye kuza niba cyusa wakunda ingumba. Ingumba wari umuntu wa ko yaravuze ingumba n'utabyara mwe wacyo yavuze ati numudamu w'abana babiri ngira ngo nibisubiza ahubwo ntago byari kuba ari ibibazo yarukoze cyuta wakunda ingumba ababyaye bakugwa nabi cyuta dukomeze ikiganiro ubundi bibazo byahoro bahubwo ariko Alex ibintu Peter ari kuvugana ibintu byumvikana none si sibyo urumva ikibazo manager yaradupresente ngo nta kintu byakumarira ngo nuko ari umudamu w'abana babiri mwari mutangiye ku company zobe ye ya Chris so utangiye kusamaho ugiye kugegereza umutima ngwira cyose rata ntubushyira yo umutima ati n'umudamu w'abana babiri aho yego ni sawa cyane gitaramo none turaza no kukigarukaho ariko twigere no mu bisanzwe n'umundi byo mu busanzwe biraba bimeze neza cyane ibibazo bya Alex nagiye ahantu bafunguriye Kigali Universe ndakubura ndavuga atari ko Alex noneho ntabwo yaza mu iterambere ry'umuvandimwe bane mwe bakese no vandimwe wa gahere ese saba vandimwe z'abanyarwanda turi abavandimwe babo ntukaye ducisha ku ruhande umuvandimwe wa gahere n'umunyarwanda n'umunyarwanda ntacyo kutaje rwose ku iterambere ry'umunyarwanda mugenzi wacu hafi kabisa waruri yara kuri Kigali Universe ngena nagiye iminsi ngahe mbere urumva nta kiganiro nagiye iminsi ngahe mbere yaho vaho nda muri show nagiye ahubwo nge sinkunda kwifotoza ninde sikubwiye ngo bagufotore babudora ikimenyetso cyo ngo nta foto ki nigeze umbona mu mafoto ngo nta foto Peter ntabwo yaboraga kujyayo kamusubize ikibazo cyo yakiri cyo cyabaye wagiye yo ahubwo se ubwo aho hantu ngiye nyine niba abantu bose barahabatagiye why me okay none ureka nanjye ureka nanjye kubwira abagiye ikibazo cy'ukuri reka nanjye kubwira abagiye reka nanjye kubwira abagiye mperaho Philip Peter yagiye nagiye Bruce Melody yagiye Kenny Solo yagiye BGC yagiye ariko abantu naba nabahanzi buretse ndavuga nabandi bantu nabahanzi n'abanyamakuru uyu ni umu manager ntago nanyige kubona aba manager reka tubyoroshye nkorohere ntago bantumiye ntago bishoboka ntago umuntu yaza ngafungura ikintu ngakira reka gutumira manager bye byose bari guhaye ngo inzara ndi urayimasa ntago bigeze bantumira that's why ntago njya mvumbagira if you're not invited don't go ukavumbe oya hari igihe ushaka oya byabari oya ntago byabari byo ariko babu babu aragorana babaragorana babu reka ngubwire ukuntu ugorana ni nk'umunyamakuru nabonye wanditse inkuru ngo Diamond ngo ntihitabire igitaramo cya Harmonize ubundi ubwo bumvaga ari bukitabire niyo atakitabire oya ariko ibyo president yakitabire oya oya wenda nawe ntiwagiyeyo ariko umuyobozi w'umujyi wa Kigali yagiyeyo urumva samu ariko se ubwo wowe wari witeze ko umuyobozi cyajya mbese ku buryo wagiranye ibyo ngibyo bya Diamond n'ibya muyoboke nabari none uyoboke ni manager mbere n'abahanzi ariko nabo ntabwo bacanu wakerega ntabwo mbicakure se bacanu wakure wowe na gayere gute se batawucana barawucana ukazima se wababeshye rwose nge nibyo mperuka mukumbuga nkora nyambaga nawe wisobanura uvuga ukuntu gayere uruganda rumereye nabi nuko wenda bavangiye igitaramo cya cyusa oya turakigarukaho nibi ngibi bishobora kuzatuma igitaramo cya cyusa ariko gishya mu fresh ariko ni basubize birakora okay ngaho tubwire Peter nawe wize kuko ubuganga ndagwa izira social media in fact kambibwira n'abantu ubuganga ni science abantu tuba twarize science turatekereza cyane abantu benshi barwareba bandi kuri social media that's bullshit nagarukure ibyinshi nagabarukure bavuga ibyaha Mbonye mukanya barimo postinga gahera arimo kuririmba indirimbo ya Ben. Nabyo bihindutse ikibazo. Atari imwe yamwishyuriye. Buriya se yaririmbye. Yaririmbye ni forever. Undi mutipe wa maso manini Maso manini? Bwa maso manini ariyo gabangana te. Nk'ubu nk'aya Peter ni manini.
Oya yaba ari manini mani ugeranyije na yabashinwa cyangwa abanyakore. Na magoroje. None, naba ari manini. Na mabiye muri dogo mugeranyije na yabashinwa. Yeah, ari manini. None se wundi kubera iki wa mugani kubaga yari yari imidirimbo ya Benny bibi kibazo. Oya na kandi nabyo ngubira bya n'ibyo ku social media. Bari ku bantu buryo bwo kuyipromotinga. So nabundi ibyo Peter yaravuze ari reshye cyane ntacyo. Ntacyo azo mufitanye biriya byose byari igihuha. Kuri mu bwabizanye se akana rakumvisha space manager bari ba ni AI zisigaye zigana amajwi y'abantu muri aho wowe na muri ndabi ni mucano waka twebwe se wari watwumva ari nge na muri ndabi wari watwumva ntago babihakana ariko mbibona kuri social media oya twebwe bwacu twivugiye nge sa ukore nabivuga nge nakumvisha uri kubivuga ibintu bya gahe uvuga ngo icya ha ariko naje ako ngakose ari insinzi space naramwumvisha oya avuga ibintu byabereye muri ono Oya. Oya. Nago nakumvishe bagutumi uri kubivuga. Na muri space nawe ndavuga kugira dufitanye kibazo. Habyo navuze. Ese kutwaje 2020. Oya cyusa nta kibazo n'undi gitaramo n'icyo tetugarukaho. Ese kutwaje kuvuga. Iri nange nibyo navugaga. Dore barakuvangiye. Nibyo nivugiraga. Ubu twaje kuvuga gahere koko. Ubu twaje kuvuga ibyo. Oya ariko ni nomushora mara ukomeye mu muziki ntago wabisimbuka gutyo baba. Ibaza afashe nk'amatabura atatu ako kanya kano kanya turi kubivugaho. Kuse wa muganira. Wa muganira. Bikajya no muri business. Bikajya muri business. Ayo mafaranga. Nafuta party kajya muri Kigali Universe. Ashobora kuza kubera ko hazaba ari umuziki mwiza kandi umuziki wa gakondo. Oya azaza kandi akunda gakondo ndabizi. Gusaza azaba utaragiye gukugura ino byinshi. Ngese ndicyuza kugitama ari ariko agomba kuza babu babishyira ashaka babakurirambara iyo uruganda rutarimo intambara rukonje igitaramo cya gakondo kizaba cyacyusa reka twitegure nawe reka ngiye ahubwo nkikugarukireho muri ubu buryo igitaramo cyacyusa ariko narakubwira ko ari wowe ukoze hasi ukanyibutsa ibuye uvuze ibya Gahere na The Ben gusa ufatiwe ntufate intosho Waya Beni na Gahere ni wo bivuze by'indirimbo wabonye. Urabivuze nibuka ikiganiro jo nakoranye na producer Prince Keza. Yarambwiye ngo The Beni nta team agira. Ntese gute? Ati team ijya kumushakira biraka ikadiringa byagera kukwishyura akaba ari wiyifatira akabihorera. Wese ko tarbe team wabwiwe n'iki? Urumva yari umukozi wa Nupuja ubwo ni naho twari tubihereye. Kani nupuja na wari muri team ni forever mubaha mikoro kugira ngo bumvikane ariko nta byaze tara mukorera imbo nti barahura se yabivuze rero abantu bati preskid rero kuri kuri kizi ntagarahura na Benny se buri yaramukoreye ndereme barazifite mu mashina mukiremo se ni yaye wumve ntabwo aramukorera projet ya de Benny kwa preskid narayumvisha ntabwo aramukorera ndirimo my bro ay nka ubwo ni yaye rero ariko wasanga atarayikoroka buri kuvuga n'ese urumva Alex yabe atabizi kandi bavuga ko nta team irimo Alex n'abantu puja ngo The Ben ngo ikiganiro kandi ari ngiki ah wamukoresha ari soba wamukoresha ari soba ubwo se preskiza ngo inzoga nako kunywa inzoga rizo zigira umuntu soba gusa ahubwo ukuntu urashaka kugaruka mu gitaramo ubwo navugaga nti ubwo The Ben niba bigera ku mafaranga ntaguhe cyusa wizeye gute we ko azayaguha ni gutyo nashaka kukigaruka kandi wumva ko ngo bigera ku mufungo akaba ari ujya kwishyuriza ntagira ikintu abaha barakubeshya urumva buriya showbiz uburyo mushaka gutwara showbiz ntagaruka kubeshya ku buryo burya hari umugani bajya baca ngo amenye utagukomeretsa uramenye ntushyiremo gukubita no kwitarukiriza urabuta bukomeretsa umugani rero ntabwo ibyo uvuga ntabwo bihagaze hose oya ngenda avuga interview umuntu yavuze ntabwo ari amagambo wanyoherereje iyo video ya Prince Keys rero interview disi kandi kubwira ibi ngibi tuvuge ku gitaramo naho ibya Keys yavuze ni umuproducer mwiza utarakora indi na Ben nanifuza ko bayikora ko njye namwemera ariko management ya Ben ntayazi buretse ibyo bintu ntabwo mbyumvise neza ni ngo nje mu ijambo na barahuruka sorry nyine yagiye ngo mbyumve neza nkuko nanjye nabyumvise ni umu producer mwiza utarakora indirimbo na Ben utanifuza ko bazayikorana wifuza ko bazayikorana ni kintu giranga abantu bumve amatwe oya hari nundi wari ubyumvise kuri ari ku tonic tawe so rero ntabwo azi Ben ibintu bye uburyo bikora kuvuga ngo babyagenze gutyo ngo byagera aha ngaha akaba ari ubikora kubera yuko murabizi neza ibintu bya Ben akenshi
mparambabwa ntabwo ndi manager ariko ndi shuti ye nkuko ndi shuti na cyusa nkamugira ni inama nti dukore igitaramo cyawe so rero yavuye hari akavuga ati byagera kwifunga no kugira ngo banyumve yuko nange hari aho sibaragezeyo that's not true so nibyo bazajya bavuga bagera no kugabanya kuko abantu sometimes bajya ba reasoninga babone ko ibyo bavuga that's not true yeah ah gukizana barashaka gutwikira studio yafunguye akajya kwitendeka kuri oya tuzayijyamo kubera ko ni umuhanga ubwo niyo mpamvu hybrid niko yitwa studio okay That's nice. Yeah, it's a hybrid. Yego. Namugaruke ku gitaramo rero. Ubwo ngubwo uwizeye gute ko cyusa zayaguha? Ah, nanone ku mikorere nange na cyusa. Aho byo twapanze gahunda zacu ko zizagenda yabo gitaramo ko kizagenda kose. Nizere ko kizarangira ibi byose nta birimo kubera yuko ngwabwe turi inshuti. Kandi inshuti hari ibintu byinshi bizo buhuriyeho. Bi proteja bwa bushuti bwanyu kugira ngo udatakara. So music business. Cyusa wasinya amasezerano na Muyobo cya Alex kuri iki gitaramo. Imikoranire numva atari ngombwa kuyivuga. No. Cy'ingenzi twarumvikanye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Kandi tuzakorana neza. Kandi nta n'ikibazo cyanjye na uyu Muyobo kizabaho. Aho nahisemo neza n'umuntu arebye bimeze neza n'umuntu arebye kariya agapibulisite karimo hariya ukuntu karangira n'abaterankunga bahari tubona ko harimo ukuboko kwa Muyoboke kabisa Muyoboke ni umutigisi wahisemo neza ategeta abantu bakennye Muyoboke arategeta sarakennye abagabo abakennye nabahe ategeta abakennye nkanjye ukennye Kristo Petro urakennye koko noneho nkennye twajyanye burayi korera amafaranga atagira ukanga ukennye gute bari aba yasize yo ariko cyusa rakennye oya cyusa meze neza subwo kubwa ngo ndagita bakennye kubundi wakwitwa cyusa ugakena ntago bibaho gatubwe wowe uruhu rukennye nturubona Rebi yonzo be yacyuse. Uzitukuze we byakubaje gwenda byara. Antuza we byaramuhiriye. Umwanzi ntuza. Ako pita nokaza na matsi. Nabundi se sha. Bira yakubwiye ko ari amavuta yisiza tarazi ibyo ntukabeza ni hano. Nabundi se sha. Ubiganiro mwavugaga harya ngo ni bijyanye n'iki babu. Kuvuga ngo nandi kuvuga ukuntu urebye iri ya publicity yamamaza igitaramo cyo kwitari cy'umunani. Urashaka ko avuga batera nkunga batubwire wicagure. Yego ubundi buri abantu babateye inkunga ibintu bya showbiz ndabakunda cyane kubera ko bari abantu batuma nejo cyusa akora indi ndirimbo cyane cyangwa ikindi gitaramo cyane bagatuma umuntu ushyiramo stage atahameze neza cyane ushyiramo amatara atahameze neza cyane abantu bashyigiye gitaramo ni bande manager bo n'abantu batandukanye cyane cyane bifite za cyusa ndetse bagiye bamukurikirana muri kariyeri kuva atangiye kwabura gushimira nka Foroza kuko Foroza yatubaye iruhande n'abantu cyane murabizi ko bafasha umuziki harimo University of Kigali abo ni abantu nabo basanzwe bakoresha na cyusa muri gahunda zabo zose harimo EAP ndayishimira cyane kwa Bubu Mushyoma yego warizi ko reya nzana imbere mu gufasha abanzi b'abanyarwanda performances zabo kubaha amasound ndetse no ku nyamubwira nti mu bintu nshyira imbere nuko yatinyuye abahanzi basacyura kugira ngo baririmbe live music muri za gahunda zose yajya gakora harimo Karame Rwanda nyamurayizi ni mugabo witwa Sadate harimo Hiteka ni abantu badufashije ngira ngo naha mbona ducuruza amatisi ara platform zose neza ni abantu bafite izi packing mubona aho mwicyuza hatandukanye nara muri za chic na mikra hose nibo so rero ni benshi ngira ngo bagerageje niyo abatari kuvuga ngo guhaya amafaranga ariko ni kandi ndakagira ibyo gufasha ku buryo mugera ku gikorwa neza n'abantu bitaramo gutegura igitaramo n'agari ibintu byoroshye murabizi mwese bidafite abantu bakuri iruhande ngo yaguhereze sound yaguhereze ibi ngibi kugira ngo bigende neza byagorana yego tuzagera tubabwira rero abataramunga bose turi hamwe nabo Alex wenda ureba ubona muri ibintu bya management kandi wenda abantu badukurikiranye harimo nk'umuntu uyobora ikigo runaka ariko kitarumva ko gishobora gushyira amafaranga ngo gishyikire umuziki muri rusange ubundi ikigo cyashyigikiye umuziki cyangwa umuhanzi nko mu gitaramo niki cyunguka kubwira umuntu udukurikiye
kandi ufite igihagarari yavuga ngo nange ngomba gushyira amafaranga muri biriya bintu. Urakoze cyane ngira nk'umuhanzi. Umuhanzi ntabwo ari umuntu usanzwe. Cyusa ntabwo ari umuntu usanzwe. Cyusa kumufata bagafata n'umuturage runaka bakamuha bakabashyira kuri billboard ahantu hamwe. Abenshi baravuga bati dore Cyusa. Iyo babonye ko ari Cyusa rero babasha no gusoma na message ya company yatanze. Ibyo ari by'umugira n'amakampani. Amakampani amaze kubimenya arimo arakoresha abahanzi. Amwongera mu mwagiye muyabona arimo gusinyisha Ben muri iyi minsi. Nuko bazi neza yuko iriya brand yabo bashyize hanze. Abantu bazayireba bakurikiye iriya foto y'umuhanzi iriho. Rero amakampani akitekereza yuko gufata umuhanzi bakamugira brand ambassador wa product zabo ari uguhomba. Ahubwo ubwabo babitekereza kuko nujya mu bihugu bikomeye ku isi bifite cyangwa za Nigeria zimaze kugera kure mu muziki, usanga ari abahanzi bakomeye aribo barimo kwamamariza ayo makampani, ibyo bigo nabyo bikomeye. So rero hano mu Rwanda igihe kirageze kugira ngo banze babyumve yuko aho kugira ngo bajye kuri internet ajye kudownloadinga za foto bishyura ziba ziriho barashyizeho z'amapublicity arizo ajya kwishyura kuri billboard umuntu wo muri Ghana cyangwa muri Jamaica yakabaye afite umuhanzi nka Cyusa akamushyira Cyusa akabona amafaranga n'umunyarwanda uri ahangaha ndetse akamukoresha muri activities ze zo kupromotinga ya product yari afite. Yego, Cyusa yabikomojeho avuga yuko wamwegereye ukamubwira yuko wabonye ko abana bafite ndetse n'ubushobozi bufite bwo kuba yakora igitaramo kandi kikagenda neza. Kubera icyo umuhanzi mu Rwanda biri gusaba umuntu umwibutsa ubushobozi bwe kugira ngo agire igikorwa? Ngiye ubajije. Ntabwo mpamya ko uburyo byagenze ngiye na umuyoboke ari nako n'abandi bigenda. Ku igitaramo cyo cyagenze ngiye na muyoboke niko byagenze, ariko si ukuvuga ko n'abahanzi ariko bigenda. Mpamya ko hari abahanzi benshi baza bakegera ba manager runaka bati ntegurira igitaramo. So twebwe kuba byarabaye ntabwo bivuga yuko abahanzi bose ariko byagenze. Kandi iki we yorosoraga uwabyukaga, nanjye narabitekerezaga cyane nk'imyaka nari maze mu muziki nkora indirimbo zanjye. Nari maze imyaka itanu hafi itandatu numvaga ari cyo gihe rero cyo kubikora. Rero abimbwiye numva yorosoye uwabyukaga kadukora akazi. Yego. Ngarutse ngiye kuri muyoboke mu kanyazwa turi kumwe n'umuvugizi wungirije wa guverinoma, turi kuvuga ku byerekeranye n'uburyo abahanzi ba gospel bamaze kugira arena nk'ikintu cyabo n'ubwo hakiri urugendo rukomeye, hakiri abandi bagomba kubikora. Ku bahanzi basekira ubona hasabwa iki kugira ngo tubone umuhanzi nka Ben akora igitaramo cye muri arena cyangwa Bruce Melody cyangwa Juno cyangwa Kenny uwo ari we wese tukabona byitabiriye? Biba byarabaye mukabyibagirwe. Na Ben yarabikoze. Melody yarabikoze. Ben yarabikoze. Media yarabikoze. So mbere yuko ibyo ndi kuvuga biratandukanye. Kuko nk'urugero kuri Ben, Ben yabikoze gute? We yaje kuririmba muri arena ariko ntabwo ari igitaramo yateguye cya Ben. Icyo ndi kuvuga ni uko umuhanzi ategura igitaramo nk'uko twabonye Krizo. Igitaramo cyari cya Ben my brother. Igitaramo cyari cya Ben. Na Krizo ntabwo aririmbye wenyine. Kuko hari abahanzi benshi mu legenda w'Imana nanicaye imbere hari cyangwa Ben yatumiwe ahubwo mu gitaramo gutumirwa ntabwo bikora igitaramo kwa ariki nacyo se yaratumiwe ariko igitaramo ni iki? So igitaramo cyari cya Ben abandi bari bahari ni ba bandi n'ubundi bagomba kuba bahari kuko ntabwo umuhanzi uvuga ngo agiye kuzaririmbe wenyine biracyagoranye mu Rwanda kuko mu Rwanda dufite kumva yuko igitaramo gishobora kumara amasaha atatu ane. Nta muhanzi ndabona wakiririmbyeho ku isi uwo ari we wese. So babandi ayo masaha wenda akaza gufata ayo masaha abiri cyangwa atatu aririmbira abantu. Ibyo rero byarabaye, ahubwo ni gute twabikora kugira ngo bikomeze bigume biriho? Amusore ninza kugera kuri arena ntabwo ndi bubahereze. Abahanzi barahari bashobora kuba bakora biriya Krizo yakoze, ariko yagiye Krizo ashobora kuba ari muri krize ari kurira se. Yego, arizwa n'iki? Nuko ari huzuye nta kintu yabonye ya dezare invitation gusa. Ibyo no arena irahenze cyane, icyo ushaka kubabwira irahenze ku buryo abantu bari bahari yabatumenye ntabwo ntababeshye. To be honest, Krizo njye namumenye igitaramo yakushyize hafishi mbaza Fiacre ni we ukorana n'abantu ba gospel cyane, ndamubaza yuko ntari muzi ariko ndimo nari nyizi ariko ntabwo nari muzi. So iyo ni surprise ya mbere. Ya kabiri ni ukubona arena harimo abantu bangana kuriya, ni ibintu byo gushima ndetse cyane gospel bako bafite gushyigikirana cyane. So ari cyo nshaka kuvuga ni iki? Arena yaryo ubu kuyikodesha bigeze kurangaya
Ntabwo nje kwamamaza ibyabo ariko irahenze ku buryo kugira ngo ukore igitaramo kirangire nakuye kumaze gukora inshuro zingahe byibuze amafaranga na kondisiyo kondisiyo neza zarimo zituvuna none ahangaha ariko amafaranga ushobora guspendinga kugira ngo ukore uvemo byose birangiye afite nka hafi miliyoni 50 so urumva rero ayo mafaranga umuhanzi w'umunyarwanda Kenisoro cyangwa Juno cyangwa undi kwetera rwashyiremo naba baterankunga ubona bagitanga in kind batari babasha kumva yuko bagomba gutanga amafaranga no bayagarurire ni ibintu biba bigoranye cyane so rero uko metre arimo kurena yarabivuze umuvugizi wungirije wa guverinoma arena yego irahari ahubwo twasaba nk'umuvugizi bongere basubireyo barebe umunyamahanga barebe umunyarwanda na wa munyamahanga Kendrick Lamar yaje araza akishyura everything nakantu gato ku mafaranga ahembwa cyangwa akorera ejo mu twarimo tuvugana na Bana Boy kugira ngo azaze adusha miliyoni 1,200,000 dollars eh ubone miliyari ni na miliyoni nka 500,000 so urumva rero hari ibintu twe tugifite bikitugonga none byagira nko ku muhanzi w'umunyarwanda uko ikodesha irarena birahenze cyane biracyahenze rwose ndabivuga mpagaze kuko ayo mafaranga ubutse bayamuha uzi ko ayo mafaranga aruta bije yubatse Kigali Universe ari igikorwa remezo gikomeye abuze Kigali Universe ko mutayikimiye ni igikorwa remezo abantu bose bari muri Bale Dor ni bo Bana Boy nawe yakubwira yakoze kugira ngo abe Bana Boy oya umuntu wamuzana ngo aririmbe hari ababipfushije ubusa yatwubakira indi Kigali Universe ahubwo ikigiye yinjiriza abantu ibyo yakwinjiza igatanga n'akazi ku rubyiruko rw'u Rwanda ibyo nawe yakwinjiza aramutsaje ntabyo si igihombo urumva batarira bategura ngereka ngo usubize gatoya kuri cyo waruvuze ngo ko gospel yuzuza yego nibyo kandi ni natwe twese turabibona ariko buriya abahanzi ba gospel iyo bari gukora igitaramo ntago abajyayo bajyayo kureba igitaramo baba bagiye gusenga niyo mpamvu uzasangamo baherezo masasu cyangwa undi muntu akigisha so rero kugira umuntu ngo agiye gusenga abasimero ndetse bo niba bagiye kuramya umwami wabo umwami wabo ibintu bitandukanye woye umwami mvuga bemera umva umwami bemera niba baba badasenga izo ndirimba atari izo gusenga icyo ziba zikora niba ziba ziramya iki ntazi ubwo nacyo nicyo baba bagiye kuramya nubwo nicyo usa reka mbabwira akantu gatoya reka let me konkosore gatoya umuntu nzi neza ushobora guhagarara wakoreye muri arena akabikora two times ni Israel Mbonyi nujya gukompara gospel mureba genda umuntu murabizi nako ni umuntu ukunda gospel kurusha na sacyura kuko nta gitaramo kinini baba bagiye muri Dove cyangwa bagiye hehe njyayo mu bitaramo byabo that's a real music kubera ko iyo baririmba nta playback zibamo nicyo nshaka kuvuga so niho na benshi bano hazi dufite n'abavoice so rero muri gospel kugeza kuri saha mutaza kuza no kubabeshya mu biko ibintu byatunganye ko baza kugeza uko yabikoze ukabona abantu baraje ariko muzamwegere kuko hari ahantu invitation zatanzwe kandi nyinshi ndetse nakubwiye ko nk'uko cyusarabivuze akantu ka krize ko ndaza kumugerageza ndasaba nimero ye mubwire ntari ko momo yawe irakora wayiguka ukabikorera mu kiganiro se live urumva abamo no kumwibwira ko nago reka nkomeze wenda kugira ngo afite nimero yanjye icyo nashaka kukubwira wumve ku kijyanye na gospel gospel rero baracyafite urugendo runini cyane rwo kubanza bakagira n'abahanzi bahari bashobora gukora nka bya bindi twavugaga bameze nka Israel Mbonyi kuko nabo bagiye kuvuga tubwire big 4 cyangwa big 5 muri gospel byakugora cyane nyamara na healing yahuzuza ya kuko bo ndabaza kuva kera no kumana harimo abashyashya bamaze igihe na kingdom na narabe mwavugaga so rero ntabwo hari inyamibwa baririmba gospel nabo inyamibwa ni gakondo harya cyusa se gakondo umva harya gakondo ni gospel ni sekira ni gakondo nyine ni gakondo nyine ugiye kure bigenze bite ubwo nari nibutse ko inyamibwa nazo zahapfutse inyamibwa yego erega inyamibwa buriya ni umuryango ntago ari itorero gusa ni ARG yego kubwira rero ARG
yemwe bantu bayereje muze dushyigikira abana bacu mwabantu ubwabo bajya muri arena ubwabo na arena inyamibwa ntago ari ukureba kubyina gusa yego kubyina nibyo ariko inyamibwa ni umuryango urukumva rero abana umve inyamibwa urukumva ni abana bacitse ku icumu rya genocide bakishyira hamwe bagakora umuco gakondo ni ikintu gikomeye mwana ntago ushobora kugura yego rero ni cya kindi nyine nakubwiraga gospel bajya gusenga n'ahandi nyine nuko iyo hajemo gushyigikira iyo haje ku ibintu oya n'abantu baririmba indirimbo z'urukundo buri abaruta no gusenga kuko urukundo imana n'urukundo ni imana n'urukundo Sereka we subire kuri kugitaramo tugarutse ku ngingo tugarutse ku ngingo twigarukire ku itariki 8 imiryango izafungura ryari hanyuma umuhanzi nyirizina cyangwa nabandi bazabanza bazajya usangahe reka wenda mpere ko umuryango uzafungura sangape saa 10 nimwe imiryango izabifunguye kubera ko tuzara dukoze sound check kagari management yaratwemereye ko ibyuma twabishyiramo mbere so nuko guhera saa 11 abantu bazaze kuko turashaka ko bazatarama kandi bagashira n'inyota aho niho baruzingiye igitaramo kirimo agatama nta kigenda buriya peri cyari kimeze neza oya twebwe abataramyi ba nyabo hatarimo agatama rwose agatama reka gashobora no kuba nagira ngo yari inyota y'umuziki niyo kunywa yamba na kera ibwami baravugaga ati igitaramo kitarimo agatama ubwo se ntitwashira inyota twinywera amazi n'amafanta icyo ni icyaka ntago ari iki ntago ari inyota yampaye na data uzakigarukamo muri kodinga mujye mubishyiramo byoroshye batajya gusobanura ibyo bakubajije bakaza reka jya uvuga ku ngingo zose nibyo kubwira mu ngingo zose rero none se urashaka kuvuga ko uragenda utatubwiye ukuntu umuhanzi umanejinga yatangiye yamamaza champagne akaba ageze ku cyuma ntago amumanejinga uramwihakanye the benis oya ntago yavuze ko amumanejinga ariko peter asiga bina yavuze ko ari umuhanzi afasha nk'uko ari gufasha cyose ahubwo wenda umubaza ati se harya ubwo ijambo gufasha nuko wenda bitari mu ndimi zimwe management nta bufasha bwazamo oya ngo ni indimi wenda zitari management umuntu ushobora kumutanaziranye urikumva iyo umuntu umushyira ku murongo ntubumufasha management ushobora kumutanaziranye urikumva umuntu akaza agahita kumanajinga ariko bariya ni inshuti barasiranye ubwo wowe ubaye inshuti management ihita imvamo ishobora no kubamo ariko ngo arakigusubiza nacyo mfasha nk'uko ufasha the ben reka tubanze tuvuge ku gitaramo kwa kantu ka champagne hanyuma tugaruke ni na babere ga wakanyibukije niwe wakambwiye mu kiganiro rero gishize ko cyumwe arambira atari ko harya benu zikwere yamamaza agashampanye ubundi kwanza ati none iyi nzoga agezeho ya 750 Peter reka banza vuga ku gitaramo ndavuga nti mbamu uri umwana mubi ibyo bintu ntubingereke rekodi se ko zihari ibiganiro ese wasomyeho kuri iriya cyumba ibiyayura mutwe twibwire rero yewe ntabwo mwe ibiyayura mutwe ngewe twigendere rero Philip Peter na babu tubwire rero imiryango izayifunguye saa 11 icyo nzi mu bintu we dutindanye sinabura icyo mbasubiza ntabwo twagushyira reka mbanze mvuge ku byatsi ndabigusubiza n'ibyo wari uvuze oya wenda ntushobora kubyihorere inzoga ubu si inyamamaje aragaciyemo inzoga ubu si inyamamaje nashobora gucamo kakaguma simufashije kampeni ahubwo ndemere ntimukabare iby'abandi mujye mubare ibyanyu by'uko barara sha ibyacu se ko ntabyo tugomba kumayindinga business z'abandi twe ntacyo dufite bidafite icyo kumayindinga kubita ku by'abandi rero reka twivuge ku gitaramo ibyo bindi turaza kubigarukaho utuntu n'utundi ariko ndagusubiza utajya ngo ndaza kubyibagira buriya harimo araroadinga manage harimo arakubasezererwa reka nkubwire igisubizo ariko basezererwa itaramo ntitwakivuga oya ntabwo turakivuga ikizaba ku itariki dore bino Alex dore bino agiye kukubwira ngo si muri kampi wowe jya uvuga ibyo yasinye ibyo yasinye ubushize abaterankunga si ngaba amatike ubu ntayari kuri makeya kuyagura mbere umva kugira ngo bikorohere imiryango bivuge neza wowe si ngombwa ngo mbirebe dore ubu ngubu amatike ari ku 800 ibintu ntago urumva na 15 muri VIP urumva tabure y'abantu 8 ni 220 washaka kwishyura kuri tambura rumwe kwishyura 30
tariki 8 z'ukwa gatandatu muri Camp Kigali. Azaba harimo Sibye Christine tuwaje mu vuba. Ubudurabandi bazaba barimo. Azaba harimo Maria Yohana Nyogokuru. Azaba harimo Ruti Joel. Yego. Harimo Inganzo Ngari. Harimo himself cyose. Ubwo ni Ibrahim Tahira. Na Christine. Mwakoze cyane muri Camp Kigali. Mwakoze kudutumira. Oya nabo turasoza. Migabo si his excellence waririmbaga. Yego. Hari ikintu tutavuze. Inganzo Ngari uzazinshije. Abagore babye hari ikintu bagutwara. Bakoze performance nziza muri bar. Bakoze reka tushimire Inganzo Ngari. Tegure rero mu gitaramo cyacu uko bizabemeze. Bakoze performance nziza bafata imico yose y'ibihugu byaje muri bar. None ikintu gisekeje ari bari kubagiriza bavuga ngo batiye ngo abo mu bindi bihugu bari ya bose. Hirde se sabye namu Nganzo Ngari simuze. Na bose nababyinyi bo mu. Hirde wa muzungu twakoresheje. Nkuko nyine izina rye. Ngo yabaga mu ntayobera nahubwo. Bari bamukoya. Abantu bose ni Nganzo Ngari. Eh? Bose ni Nganzo Ngari. Tureta tugashyiramo n'ubundi. Eh, umva twanyira tugashyira. Nganzo Ngari ntago ntayobera nasabe iyo muwe ku Nganzo Ngari ra. Sinzi icyo ushaka kuvuga kwiyomora. Hari ibitabo birindwi bahakanye. Ari ubwo nanjye wavuga ko niyomora. Nawe ngo afite akantu ku ruhande ugira ngo se turabiyobewe. Wenda ubu mwari yunze. Wenda urakoze kukatwibutsa. Cyusa arabyina cyane. Nibyo nyine ariko araririmba, we yagiye aririmba. Ntabwo yagiye abyina, ariko arashyizeho se. Mubare bagiye kuririmba ntabwo yiyomoye. Abuze icyo avuga we. Tugeretse mu Nganzo Ngari ntabwo babyinaga indirimbo zirimo amajwi. Ntibariho ntihabamo abatera. Nabikiriza. Abamo n'intoragura amayogi. Abamo n'intoragura amayogi zose zitora amayogi yavuyeho. Wera umubyini icyo gihe yarabaga muri. Icyo gihe yarabyinaga ndabizi. Ah, Cyusa kwa Hamiriza ara. Uzabibona ejo. Intore cyane. Tugire ku Nganzo Ngari. Ukurikije iriya performance wari uvuze ngo byagenze bite. Bakoze performance nziza muri bar. Nziza kabisa. Ariko bose kugeza no kururiya muzungu wareba gukabona ari umuzungu wabyinaga gutya nawe abyina iki yabyinaga ate nyine babyinye ngiye rusubire mu babyinye zo muri moro nyine babyinye si byose cyusa wagakoze uhagaze uhari bari baziritse bose warabifite so kugeza no kururiya mu ufite uruhu rwera manaje muri kiganiro turabazi ariko ngo babifunye na babu ngo babifunye kanya korari tugiye gukubita hano igisirimba kandi namwe muraza kuba muhari sibyo si muri tayari ntabwo twita umukunga umura barakira izina ryabo ryitwa healing umwisilamu wageze araza kubimenyera oya ariko nta kibazo si imana imwe si ala twese dusenga se so rero gitaramo nuko nko bimeze pita nk'ibyarumbajije bose abantu nababwira ko bazaze dutarame turabatumiye kandi ntabwo tujye tubatenguha warugeze ku cyo kumwe azaba harimo n'imitobe bariho utinda byose nagahiye nagasembuye n'imitobe zahari ibyo rero ni ibintu twateguye abantu bagiye barekarama kenshi baraza bakabura ukuntu bagera ku kunywa ibyo savisi twarayiteguye neza kugira ngo hatazagira umuntu uhaguruka aho ari ngo ajye kuri kontwari urabizi ko hari abarekarama no kwa platine rwose amatabureti arakantu nugariraho wenda mu muyoboke nakunze ku bantu bari kwishyura VVIP cyangwa se amatebo hari abantu bitewe n'ibitaramo byagiye bibaho ukabona ngo babuze aho bicara ngo byagenze gute umuntu ari kugura itike bakakwereka tablu zicaraho na nimero y'intebe ku buryo nzajya nza nkasanga babu yanyicariye mu mwanya nkamubwira ngo haguruka dore itike ni iyanjye ni ibintu biri clear ni ibintu bisobanutse ko wenda kutanzura mutaguze rw'umuntu utajya ugura itike n'urugero nzi kuvuga nakantu keza ko kubera ko abantu bagiye baza ugasanga afite table hajeho abandi baza bicaraho ugasanga biteje akaduruvayo ibi byarabaye bose mu bitaramo byagiye biba byinshi ibyo twarabirege turabujya byose kubera ko tuzi ko hari n'abantu bari high profile bazaza biratugora ariko tubishyira muri system buri buri tike ukaba ureba na intebe yawe uzaba wicaye
kera muri VIP. Mm. So ibyo ni ibintu twitayeho cyane kugira ngo abantu bazaza kuko gakondo izamo n'abantu bakuru n'aba VIP batoya bafite tuzaza kabisa. So urumva rero ibyo twisaho cyane. Zaya mpagurutse bari mu myanya yabo. Bansinga iki sawe hagiye mu myanya yabo. Uzabirekere gatete. Gatete se zazenguruka hose urumva adakeneye babanza. Ari kukomeje kwipanga kazi kuri buri ntere. Yerega kimwe nuko nanakorera nubuntu. Mu benevole. Akagore ibintu byinshi na bitatu no mu. Yego, gore rero ngaho musubize cyakibaza. Amafaranga igihe nayirukanye. Gore rero musubize cyakibaza. Yerega igize ntiwumva ko ari ukigaruye. Dore rero wewe wabizanye na mbere. Ni igitekerezo. Waje yarwa nakubeshya gore umuntu yagakurije. Kandi dukorana. Reka usubizwe nta. Reka usubize Philipita ku musubize. Yego. Ndabona ubundi babo wabugiye kwisuzuguza. Yego. Zitukwamo nkuru. Yego. Ndabanza bibaze nibishere ngusubize. Ni he amafaranga ari? Gukorera utabasha kuyakorera. Ufite ubushobozi bwo kuyakorera. Ni he utakorera amafaranga? Ibyo bintu nabibwiye Peter ndamubwira ati noti ya 5 y'umuntu wacukuye toilette ifite agaciro kamwe niwe ayikuye muri banki. He. Ntago yo muri banki zari 7. The biggest brand in the country. So, nonese kangusubi ntago ubona Messi arimo aramamaza chips. Mafiriti? Yego. Ah, mafiriti uzi byo akoreye abana b'abakobwa hanze. Ariko nibyo nonese amafiriti agura ngane. Amafiriti arare. So, rero kuba ikintu kigura. Amafaranga make ya ntago bivuga ko we baguhaye make. Ngo ari gikora iki fimbo, fimbo, chapa. Chapa. Muramaza katuye amamaza kuri televiziyo yanyu. Rapa. Warafuse so. Cyarakinyobwa rero muramaza. Nyenyenye. Ishuka neza. Ndetse babuye twa. Buri asa zaje yipfundura yinwe ariko amamaza. Ntabwo ari gomba kugomba kuba yinwe ariko. Eh. Kurya yabwiriza ubutumwa atemera se? Ntabwo kuba ngo kugwiriza ubutumwa atemera. Kwamamaza iriya nzoga ntabwo bivuze ko ugomba kubuyinywa cyangwa n'ibindi ahubwo umubwira arangire cyusa ka kandi bita iki umuyingwe umusamanzuke zimeso rero ibibazo mwari mufite reka tujye tureba ibyo umuhanzi yakoze atumara amafaranga cyangwa aho yakoreye iriya nzoga iberanye nanjye Beni ni biggest brand mu gihugu hasi kandi umaze kuba ubukombe none se kuvuze ngo yishyize hasi kandi Beni wayamamaje we yishyize hasi nyine urumva aravuze ngo yishyize hasi kwero uje arimo arashyira hasi Beni we abene akumva yuko Beni ari hasi akigereranya nawe uvuga ngo ari hasi nubwo iryo kosa ry'Imana yari guhanira abara kwegeranya na Ben nubwo bwana rero reka ngubwire ikintu kimwe utwo ni umutego mutega ariko Ben is he's a big the biggest brand in the country big no no but only in this country every East Africa is big so nimuka bivuga mu bikerenza nkaho Ben atari big he's big oya he's kuba urugana big ni big kandi ngende kuvuga ahubwo mu gihugu ko ari we wa mbere wararwamamaje na babu nabandi bose bahanze harimo abantu zabeje kuba Beni bamufata akajya kurwamamaza ntagare ikibazo bamuhaye amafaranga so icyo ndeba reba none ahangaha ni amafaranga uruganda ruba rwamuhaye kugira ngo rwamamarize so rero tuzabishyiremo se buriya mana buriya dore ngo urumogi bagiye gutangira kuruhinga urwo rurakubereye uzabona rwamamaza uzarwamamaza ahubwo we wazajya kurukora rwamamaza amafaranga se rwamamaza cyane ariko rero nimuze no kubeshyara Beni ngo ntago bisaba kunywaho kuko muri press conference mbere y'uko asinya yarabivuze ati ikintu cyanteye kwemera gukorana n'ino kampani ni uburyohe bw'iki kinyobwa ati nasomyeho ndavuga ati batugakorana ariko ubundi icyo kibazo njyewe ndabifite video mbere kukibaza muyoboke ubushize cyari kikurimo wagiye muri press conference kuki utakibarije Beni Sometimes muzajya muvuga ibinyoma mukabivuga ku televiziyo bagafata nk'uko aba bakurikiye. Ngiye sinzajya mbaherereza. Twavaye mu nama mu muryango wa RPF. Yego. Turajyana twicarana kuri table, basanzwe bari muri press conference. Yego. Tutari vanga narakimwibarije, wakimubajije. Ntabwo mvuze ngo yakimubajije. Ndavuze ngo baramubajije ngo niki cyaguteye kwamaze iki kinyobwa. Aravuga ngo uburyohe bwacyo. Wakadukura tukabona uko. Ni nka guha Alex. Ntabwo nari mbaye. Uretwemera akazi nkwa. Mwaretse gupfa ibiryo koko ko byabuze. Ariko yarabivuze. Anyway, ngo yazinywa, simbibona n'ikibazo. Cyangwa akaba ari amagambo y'abacuruzi. Icyo ndeba n'icyo agiye gukorera. Iriya kampani yamamariza. So, ahubwo tayari akazi kabaye reba ukuntu tuyitinzeho. Cyane. Hega ni big brand. Yee, akazi kabaye. Urabona? Ni ka kandi ugikoresha. None se ugira ngo twe ugira
ugira ngo twe twabikoze tutabizi natwe rega tuba twariye mu gacye wagira ngo ntitware mu kazi wagira ngo ntitware mu kazi so rero Ben he's a big blunt let us respect him tunashimire na NBG yamusinyishije cyane kuko ni gacye ubona company giye gusinyisha umuhanzi igakora event meze ahubwo wamusabiye kurabona cyose wabibonye wabyumvise ubwo washimye thank you yeah ni gakiye ya company ya gusinyisha umu artiste cyangwa umu influencer igakora event imeze nkiriye muri hotel ya 5 star byose bihari abandi bakora bana abandi bakora bana ukayicara imbere ubwo ibyo ni ibiryo n'inzoga z'ubuntu biri kukuvugisha gutyo no kuri telefone uko byagenze ubwo ni ibiryo n'inzoga z'ubuntu biri kukuvugisha gutyo uwinza leta rafa kandi ubwo ubaza amatike wakoresheje wasanga ari kukugaburagana kuko siyanwa ese nago yanyejeje mu modoka yagwaye lift ntago ari wakodesheje imyenda n'amafaranga watanze Alex yaranwaye hari ukintu nigeze gushyira rya gitaramo ntibyarangiye oya nacyo turakigaruka twavugaga tuti ntiyagusabira gakora bona Ben mukakanyorosha ijwi rya Ben ni ryiza muri gakondo ryafata mu Ben ishuti na Ben they can nabagabo akutse oya igiye nigiye cyabyo nta uvumira itararenga nta gutwangana ishuti yange so ariko wa mugani Ben ni ishuti yawe uziko mbyibutse nta ni ishuti cyane Ben se we ntuza n'iki n'iki Pende yatangiye guseka cyose. Nuko wende interview yarangiye reka. Nuko nyine yarangiye ariko wende gore Alex atubwire. Cya gitaramo bari kuririmbamo. Cyata Alex buretse. Cya gitaramo bari kujya kuririmbamo. Ikigari ntago cyarangiye babu. Buretse wowe. Data Peter. Ntabwo twatukuye kuza mu kiganiro. Ubundi mujye muhamagara tuganire tutaje kuvuga kuri iki gitaramo. Oya, ariko se Alex kubwira abantu igitaramo iminota si ya minota 5 gusa. Tudashyizemo ibi. Buretse katukwibutsa kuko Ariko ngo tujye twisekera ibintu ni byiza cyusa na mutima Ese aka kanyu cyarambirwa tugeze ku gitaramo ubu kuko amaze kuvuga ibya konse ikintu cyangwa cyangwa bazagikira muri business abana hano barabye babiri nata cyusa buri ujye wumva indirimbo ariko se abantu barakubwira ngo basezerere wowe ntubasezerere ariko sinda basezerera gute kandi tugiye kubanza tukabyina naho nabo na Alex akunda Imana yumva gospel cyane ndetse n'ibitaramo yitabira tunamushimire byinshi byose bya gospel babirimo n'ibindi bya bitaramo byinshi mu yobo cyashyigikira nakaye karirimbo bari abantu ko Healing Ministries bazi kuririmba cyane ka gospel bagukubitiraho akano kanya ariko muzahirinda Ndaje ya de Ben murayizi wabyumvise ako manager nawe ntukabe lost ntugashaka kwicuranga mu kiganiro cyacu ubwe ubwo uraje uvuge ngo ibintu ya mbere ngo niyo kandi ngo niyo gatatu okay nari ubwo reka ngira uwo mugenda na yere ya de ben si chute ya de ben okay rata mwayishobora ndaje waretse wakaririmbiza umufranzi yagiye ariko uriya ni wawundi baririmbye muri ka video nabo ngwaragi uriya mucuranzi akunda kugenda arash akunda kugenda uriya mucuranzi kabisa aragi ese wowe biriyo bikoho wari gukora icyo wari kuririmba ntawe njyewe biragoye wari gutuma ngwaragi biragoye do agarutse n'ubundi atabirimo turanga Ducurangira karimbo bita indirimbo bita ndaje ya The Ben wabasha kwicuranga. Ngaho. Oya. Ah, the biggest brand in the country. Ibyo bintu byatuma. Nako byatuma none ucuranga ita bitari Big man in East Africa. Kozi kosa. Africa. The whole world, you don't know his song. No, bro. Iyo ni hate.
Dolara yoniheti. Oya ashobora kuba atazi titre ariko ayumvise nk'iri. Irimbaho gato yayumve. Yumve. Twumve nimba atahita yemera. Nabo ntago bayizi babu. Bora abantu wowe ikintu bajye bakureba wowe. Ungirire neza. Sha nta nubwo bayizi byo urumva ko ari jamba simbutse. Oya rimara mwibutsa buretse. Kukiri kurwana nuko batayemera. Ya urumva. Ego. Kajugorana. Mese muririmbo yanyanye. Ya healing irata. Cyangwa ugiye gutubwa ngo ngiye gusaba ngo zaburi. Yewe. Ubwo niyo ugiye oya areka baririmbe ya healing ari. Mufite indirimbo zanyu rata? Se mwadusezereye. Nubundi ndutse. Kabiri se? Eh mwadusezereye. Oya oya buretse. Oya buretse. Ndirimba rata. Oya. Basigare ba. Nasi ita mufite indirimbo zanyu healing. Ee muturirimbire imwe muri zo. None uduherekeze ba muyoboke Alex na Cyusa, ba muyoboke Alex. Ubwo ni combination ya manager yire na muyoboke. Ubwo n'amagambo nawe wakwibesha. Ubwo ni muyoboke. Alex arakwambaye neza. Ese wambarira he? Ninde ukwambika? Mu cyumba. Ninde ukudesigningira ibyo wambaraza? Ibyo byikorera bro. Utu tumwe watwishyiriye hose. Twatwoheje. Ako kantu kakarinda habi nakawe nako. Akarinda nakawe se niwe wakishyiriyeho se oya ariko ubu atubwira iba ari byiza kubona oya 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 ninde ukudesigningira ibyo uri bwambare ah iyi ni Dani collection ah si wumva se Dani sakwiye ngo nayo icyarwana nacyo niho nawe atira imyenda buraya ngo aha reka Danina ugira ikote ko atari rya Dani rero ko ataza kuri gukuramo kuri televiziyo. Iri kote ni rya Dani. No arengeze. Ah Danira niki umuntu ashaka? Gero ntabwo. Ndanakora ibintu byiza nira nanjye. Wange nago aba yantije ari. Umubwira ariko nanjye. Urage. Wowe uragoye. Ari umwe yaravuze ngo karinda habigize niza kumva avuga ikintu. Rinete aritinda ho mvuga gushaka ikote nayo ko mbana hari undi nari bunaye. Mwe muri ndahabitse. Akoriya na karinete ka The Ben Irene yavuze ko akubabaje. Ukabuga atinzeho? Oya. Ubwo interview iratangiye katwongere twegame. Ubwo ubwo wagatinze. Kuririmba nawe. Sibo siri kuzana bya madarubi. Twiririmbere rati ndirimbo ya healing. Cyane cyane uriya mukobwa urabona ko azi kuririmba. Aye niteguye kumwumva rwose. Ese ratawo bakwita nde? Tutangiye amazina kandi tuvuze kuririmba reka banza aririmbe twumve nibukwiye kumenya izina rye nabyumvise muririmbe rata The Choice Live.